Narabikoze nyine, narabikoze. Ngira icyo ntwara. Wakoze iki? Nta kintu nagutwara. Ubwo bushobozi se urabufite? Uruzagukubita rurahari, warabikoze. Narabikoze. Wararuze. Narakibihaye, cyari cyandambiye neza. Ubwo ikindi kintu nakubaza ni igiki wamuha? Nyine ahubwo se ushaka kumbaza iki nyine? Harya wambwiye yuko nta kintu nagukorera? Mama wirwana, mama wirwana, wirwana n'uyu mugore. Urambaza iki? Wirwana n'uyu mugore, mama. Urambaza umwana ngo Nyine urambaza iki nyine? Mama wamure, murekure mama, murekure. Nawe urabifite. Mama wambabarira. Oya, reka ngashyira umwana wanjye kabushyize agiye ni buke. Wirwana n'uyu mugore. Agakecuru nta n'ibikamamagara. Naramuhaye, nahabwa inusu. Naramuhaye. Ahangaha niho kigomba kuba gasobanutse, mujya zamuka kirimo hano n'ugitabye. Yesu we! Ngiki ngiki. Yeba we! Mwana wo mu ijuru we, ni ibi byanzongereje burya, ni ibi ngibi. Nibyo koko, habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe. Avura amarozi arimo nk'ibitegano, ibihuhirano, ibigaburano, nyabingi ndetse n'ibindi. Ikindi kandi agakongora inyata. Ushaka kuvugana na muganga gakondo, wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira. Ku magara yawe hakiri kare hatatagutenguha di. Bahaye ikaze bakunzi bacu mwese mudukurikiye, ni kuri Kiza TV Show nk'ibisanzwe. Nongeye kubasuhuza mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi. Uyu munsi turi kumwe na mama Uwase ndetse uriya sinzi izina, ntabwo nzi izina ryawe, ariko nubishaka uraritubwira. Mukase, wihangane kuba nkoresheje mukase wa Fiston, ngira ngo ubushize mwaramubonye mu kiganiro twagiranye. Mu bihe bitoroshye mama Uwase ari gucamo byerekeranye n'uburwayi bw'umwana we, yifuje guhura n'uyu mugore kuko ni byinshi ari kunyuramo kandi bisa naho bifitanye isano n'uwamureraga cyangwa n'uwo babanaga. Rero mama Uwase yifuje guhura nawe kugira ngo baganire ari babiri nk'ababyeyi. Buriya iyo ufitanye ikibazo n'umuntu ntago uceceka cyangwa ujye kuvuga wowe wibereza nyir'ubwite. Mama Uwase hari ibyo yifuza kubaza uyu mugore, niyo mpamvu rero turi kumwe, niyo mpamvu twicaye hano tugiye kubyumva, hanyuma uyu mugore nawe akadusubiza nyine cyangwa akamusubiza. Mama Uwase, umwanya ni uwawe. Murakoze ke kenge. Rero nari nagusabye kugira ngo mure n'uyu mugore, mubaze ibintu yaba yaramereye umwana. Ibihe wari uhari mbimuha? Nyine ndi kukubaza, wamuhaye iki? Indwara itaboneka kwa muganga, ni ibiki wamereye umwana? Wari uhari. Niwe mwari muri kumwe, niwe mwari kumwe. Ese mama ubona n'ubu aracyarembye? Aracyarembye. Cyagiye se wagiye kumusuzumisha, wagiyeyo? Nagiyeyo. Nta kintu babonye? Kumusuzumisha? Vuga nyine ngo ugiye kumusuzumisha. Mbese ke kuri kumbaza ngo nta kintu babonye, ndatera iseseme uyu mugore? Ahubwo njye nanyibwirire ikintu yamereye umwana. Nese ko mba kuri kuntera isesemi? Ko kuri kuntera isesemi, urambaza iki? Urumva bashaka kumenya umwana niba yararwariye iwawe, akarembera iwawe. Ubundi se yamuzanaga gukora iki? Hariya niho baririra abana. Noneho ni indezo wamuhaye? Hariya ntabwo ari muri orphelinat, madamu. Kumwereka ko atari muri orphelinat ni ukura wabigenza. Wararebye uravuga ati aha ntabwo ari muri orphelinat, reka nze mbereke. Narabikoze. Wakoze iki? Narabikoze nyine, narabikoze. Ngira icyo ntwara. Wakoze iki? Nta kintu nagutwara. Ubwo bushobozi se urabufite? Uruzagukubita rurahari. Nyine se ubwo bushobozi urabufite? Nta n'imbaraga mfite zo guhangana Naringize nawe. ngo. Wakoze, okay, tukwibwira icyo wakoze kuko byemeye bataranabikubaza. Uko biri kose ndumva hari ibyo wishinze uzi wakoze. Ibyo wakoze ni ibiki ko ubyemeye bataranakubaza ibyo wakoze? Nta cyaha cyana cyari kinambangamiye. Si yakubangamira ukamwohereza ukamusubiza iwabo? Narakibwiraga ntabwo cyumvaga. Buriya avuga ko iyo utumviye so na nyoko wumvira ijeri. Niwe rero urumva ni umwana wabikoze, ntabwo ari njyewe. Ikibazo se ubundi kirihe? Si muzima, si wamujyanye? Buriya ni muzima, ni kuriya yaje ameze. Nubwo se atari kuriya, ariko nyine rekana nacyo. Nyina se si nguyu yagiye kumuva mu maso, nyina atamureba? Ahubwo nambwira ikintu yampamagariye hano. Mubwire. Ikintu wampamagariye. Icyo nashakaga kumenya nakimenya. Hari ikindi se umbaza nyine? Mbese ikintu naguhamagariye, icyo nashakaga kumenya urakimbwiye. Kuri kwisetsa. Warabikoze. Nibyo arumpamagaye se kwisetsa? Warabikoze. Narabikoze. Wararuze. Narakibihaye. Cyari cyandambi nese. Ubwo ikindi kintu nakubaza ni igiki Nyine wamuhamagaye? Ahubwo se ushaka kumbaza iki nyine? Umugome ni Se nyina. buriya wowe wazaha abawe? Wababasha? Ubwo bushobozi urabufite? Harya bakwita nde? Ubwo bushobozi urabufite? Yewe, bakwita nde? Anyita Mama Rayisa. Mama Rayisa, niko se Mama Rayiko, mbona uri mutoya, ubwo burozi, ibintu by'uburozi Wabukuye he? wabikuye he? Abandi se babikurahe? Ahubwo wowe uyu nguyu adasa nawe nk'umurozi, abandi babikurahe? Wumva igihe ibintu by'abarozi ndabyumva pe, ngo bubaho bararoga. N'ubundi abantu bararoga, yego, ariko ubundi umuntu ungana nawe ujya mu bintu ngo nararoze, nkibaza wabikuye hehe, wabihawe nande, warabuguze? Cya cyana cyari kindambiye, cyamva cyaneshaga Ese umutwe. ubwo umurozi agapfa? Agapfa nese umuntu apfuye ntibamushyingura? Wanabyemeye? Nyine umuntu umurozi arapfa bakamushyingura. Uzi ko wagira ni agashishi uri kuvuga agapfa, ntabwo ari umuntu, ntabwo ari umwana w'umuntu. Ubundi se yaraje kumara iki hariya? Ni iwabo. Se hariya ni kwa papa we. Ni kwa papa we se? Nimba se ari kwa se, iyo bajya guhurira iyo ngiyo kwa nyina. Yaje kwa se, ari na se wamutumije aho. Nawe uramupfunyikira. Ikibazo se kiri? Sha, uramupfunyikiye. None nyine ikibazo kiri hehe? Urumva nta kibazo. Birakubabaje? Oya, ntabwo byambabaza. Nari ngize ngo byakubabaje. Ko ari urutozi wicaga ashaka ko atari umwana. Urimo kubyemera ko wamuroze, urabyemera? Ariko muri mu ibarura. Oya, turashaka kumenya amakuru twibwiriwe na nyir'ubwite. Ubu nibyo bibakwiye mu kanya bizango muranyeneye. Hari ibintu biba biteye amatsiko kumva umuntu yemera ngo njye nakoze iki kintu ku myaka yawe ntazi, ni ukwemera ngo Ubimenye se bikumarira iki? Ndashaje ariko. Ndashaje. Fata umwana nk'ubu, wafata uwawe wabyaye. Ajya wambwiye yuko nta kintu nagukorera. Mama wa wirwana, mama wa wirwana, wirwana n'uyu mugore. Urambaza iki? Wirwana n'uyu mugore, mama. Urambaza umwana ngo nta kintu. Nyine urambaza iki? Mama wa murekure, murekure, mama wa murekure. Nawe urabifite. Mama wa mbabarira. Oya, reka ngashyire umwana wanjye kabushyize agiye ni biki? Wirwana n'uyu mugore. Agakecuru n'ibikamamagara. Naramuhaye, nahabwa inusu. Naramuhaye. Wambabariye. Ijya kundega. Mu ruho wose uri kuntera wamahera. Nyine ijya kundega. Naramuhaye. Uri se wakirwanaga he? Uricara. Wakirwanaga he? Ukaza umwana wanjye yaramuhaye. Naramuhaye, naramuhaye, ijya kundega. Undi akakecuru kagira umushiha. Mwihorere mbomborene, mama wirwana. Naramuhaye. Wakuntu kameze. Wirwana pe. Se wowe uzahabwa n'abantu. Wakabona kameze utya. Nyine wowe uzahabwa. Wakwicara ukagabanya amagambo. Karambaza iki se? Nimba ari byo, icyo wari umamagaye ntakikubwiye. N'abantu naramuhaye, gahabwa akato kandi ubundi uri kugahabwa. Nawe gahabwe yoroha. Uri kugahabwa Ni kuko amazi. ako uri guhabwa ntabwo ari gake, naramuhaye. Urimo akora ni Iyahure. Eh? Sibyo? Iyahure. Ahubwo wowe uri n'igicucu. Ahubwo igicucu ni hehe? Reka mubwire ukuntu uri igicucu. Bimbwire neza. Ko n'ubundi wari ukeneye kumwica? Wirirwa Nyine guhamagaza. buriya waje Nyine, kugitwara wirirwaga kugira ngo uhamagaza. wice neza. Wirirwa guhamagaza Keza ngo naze kugira ngo bigende bite? Kugira ngo nyine nukijyana aza. Ahubwo se iyo ukomeza ukaza ugenda umwongeramo, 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 Iyi nanjye nyine nibyo mpaka nshaka. yapfa ahubwo. Ahubwo wahabiwe. Nibyo ushaka se uramufite? Nibyo nshaka kugira ngo nyine nongeramo. Wongeramo se uramufite? Nyine muri kumwe. Uriya mwana mufi iki? Muri kumwe. Turi kumwe se wowe wajya ari iwanjye? Basigaye Muri kumwe. bohereza. Turi kumwe. Bohereza. Gutamika gusa. Turi kumwe. Umva Muri ye. kumwe nkaza. Umva se. Noneho ndakirwaye noneho. Uriya mwana mupfa iki, muhora iki? Aka kagari kaba kanshingaho. Nyine uriya mwana ikibazo niba ugifitanye na se, niba ugifitanye na nyina, ntabwo mbizi. Uriya mwana mufite azira iki? Njyewe ntabwo mushaka. Nimba ntamushaka se barambaza iki? Ntabwo mushaka. Iyi simushaka. Kuba utamushaka nushaka akanabaho. Wowe kuriho se nyine, wowe kuriho. Nyine birakureba. Ha, ba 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 ba. Ntabwo bikureba habe na gato. Aho wifuje rero yuko ajya, sibyo, ushobora kujyayo mbere ye. Wabigerageje se? Sibyo. Nyine Njye ntabwo nyine mbizi. bigerageze. Njye ntabwo mbizi. Bigerageze cyangwa uri Urumva? kubona uranduta. Ushobora kujyayo mbere ye, ushobora no kugenda moto ikakwahuranya, imodoka ikakwahuranya, wa wundi watekeye ukajya gukora Oya, ubwo bwozi bwawe ngo byajya akunde aveho. kumusunguru. Urumva? Byajya kunyura. Kandi ikindi bajya banavuga ngo ibuye rimeneka urwondo rigisukuma, sibyo? N'andi makuru se utaruzi? Buriya iyo ucukuriye umuntu imva, nawe ugomba kwicukurira iyawe. Nawe waricukuriye. Ubizi ute? Sha, cyakoze ke ntabwo nakubwiye ngo umugore ni igini. Uyimenye nawe. Igini ni wowe, igini ni wowe. Nakubwiye ni uriya mugore ni Nanjye igini. nawe ninde ufite isura y'amagini? Irebe Uri neza. shitani, umuntu utinyuka ukavuga ngo reka nkure umuntu ku isi. Shitani uri nyabingi. Urankorera nyine, ndi shitani. Kuri umuntu ku isi. Urumva? None, ikibazo kiri hehe? Umva nkubaze, ufite umwana, usanze nk'umwana wawe bamukoze nk'ibyo wakoze? Yahurira he n'abase? Ntabwo Aba yagiye Aho he? utuye, ariko utuye mu bantu, utuye mu bantu. Ntabwo navuze ko ntuye mu nyamaswa, ariko Hanyuma se wagukora nk'ibyo wankoreye nko mu baturanyi bawe? Babigerageze. Oya, njye sinanabibasha. Kandi ushaka We kubikora. nk'uko wabitekereje kuvuga ngo ufate umwana umugire kuriya, sibyo? Nawe wenda umuturanyi bakabigukorera, wakwishima? Yabikora se ubwo bahuriye he? Noneho ikintu kinyishe ngo naramuhaye, uragahabwa Naramuhaye. Buriya hari ukuntu umuntu atemera ngo yerure. Naramuhaye. Mbese nyine ibyo Narabikoze. wakoze ntiwicuza? Nicuza byari kandi byabinshimishije. Ahubwo buriya waramfashije, ntabwo ubizi. Nagira ngo mama akihakure, ubundi gipfiriwe neza. Igipfe neza. Adapfira iwawe mani. Kidapfira iwanjye, kikaza kunukira. Kibundi cyaranukiraga, kinkoresha mba nkakigaburira. Ubundi yarakoze no kuza kukijyana. Ariko ababyeyi ngo kandi ngo uri mama ngo w'umuntu. Yewe. Ni uko leta itajya yemera ibi bintu. Buriya ntabwo leta yemera uburozi. Ese uburozi bufite iyihe gihamya? Igihamya se ubundi? Ariko gihamya na nyirayo arahagije. Ubundi buriya agize nk'ikintu aba Nyirayo Hano nayijyane kuri polisi ndege. Nyine agize nk'ikintu aba, kino kiganiro ukoze wemera ko wabikoze, buriya ibyiza ni uko Imana izamukiza agakira. Ariko agize nk'ikintu aba n'ayo magambo uri kuvuga wikaraga, nibwo wamenya Uzi umugore? ururimi. Uzi umugore akazi yamaye? Umugore wa so. Uzi amafaranga yansohotsemo ke? Umugore wa so. Ngaho kujya gucisha mu cyuma. Hamagara mama Rayisa, ntabwo Ni navuze. Mama Rayisa wokabyara. Urumva winyici. Urakamamatwa amahiri, nta kindi. Ubwo uravuze. Hamagara mama Rayisa, si ubwo ubundi uri umubyeyi? Ubwo si ubwo uvuze iki? Uri umubyeyi? Nyine uvuze iki? Hamagara mama ni mama Nayisa, ni mama Rayisa, ni mama Mama Rayisa, bivuge neza mva. Reka. Wivugira izina ry'umwana, naba ko ufite icyo kibazo. Ni mama Rayisa wokabyara. Subira mu ishuri nubwo ushaje. Hamagara mama Rayisa. Ngo uhamagare nk'iki se? Aho ngaho niho nashakaga. None se ubundi wamuhamagara ngo nkore iki? Ahubwo ikimbabaza, uzi ikimbabaza? N'umudugudu wose uzawuritura aho utuye. Uraba wibeshye. Kwitwa umurozi ungana. Urababaje. N'umudugudu wose uzawuritura rwose. Bashaje. Ikibazo se kiri he? Nta ribi. Cyane uwo Nta muragi kibazo. usanga ariwo muragi wabo. Hari igihe aba ari akarage baba baransigiye iwacu. Nuko. Kwica abantu bambangamiye. Kwigerageza. Umuntu wese umbangamiye. Ese ugira mama wawe? Ugira mama wawe? Ntamugira. Ni wowe uguha ariko. Murafatanya. Umujyanama. Turafatanya. Urumva atari umwunganizi. Njye nta muntu ndica. Kuko ndabona mujya kujya mu rugero rumwe. Nta muntu ndica pe. Mva nkubwire, mama Rayisa. Fura natinyuka nkafata uburozi ngo ngiye kubuha umuntu? Urababaye. Ubusa wungutse iki? Narabyibushye ukunzi se niko nari Bivuga ni meze. ukuri pe, warabyibushye rwose. Narabyibushye nyine. Ibyo Fisito yajyaga nyine niwe usigaye ubirya. Ureba, nsigaye mbirya. Wambonye ariko? Ndeba neza. Nakubonye. Nari ngize ngo ntabwo mbona. Njye usigaye ubirya. Yaragucuraga. Yarancuraga, yaje kumbangamira. Ikintu ndi kwibaza ni Nta kindi mwe mumamagariye? Ubuse nakira ko urumva wabikoze ugira ngo apfe, nakira? Nakira, agakira. Arega, chéri wanjye. Ngo upyonyora, ngo ukandagira agahungu ni agapyonyora. Buriya ni umuhungu wakandagiye, sibyo? Yangize ngo ni umugore. Oya, buriya ni umuhungu wakandagiye. Ukandagira umuhungu ni agapyonyora, sibyo? Ndategereje, muranega iminsi. Aho wari umushyize iteka azamukura. Kandi ntabwo ari we Urabizi Mana. neza se ubihagazeho? Ntabwo ari we Mana, sibyo? Ntabwo ari we Mana. Ariko bizagorana. Bizagorana pe. Nyine uko ubyifuza ntabwo ariko Hey! Bizagorana. Ibyo wifuza ntabwo ariko biba. Bizagorana hasi hejuru. Bitewe Nawe n'ibyo agenda kuba ufata kuri ka gaparufe nafatagaho, uhanagura, woza, ugaburira. Ese agaparufe ko wagafashe ari we wabikoze? Umva se, buriya uwaroze ngo yanarugura. Hari agasitori k'umuntu umwe kandi kambabwira agasitori k'umuntu, ni umugore baroze, ni umugabo bamurogeye umugore, amenya uwamurogeye, aragenda afata umuhoro amufatira ku ijosi ati: "Nutandogorera umugore ngo akire ndaguca ijosi." Umugabo aramurogora koko arakira. Buri umuntu waroze yanakurogora ugakira bishatse. Rero none aragira ngo afate umuhoro. Nta muhoro mvuze, ni urugero batanga ko uwaroze yarogora. None se nyakubyara, kumva ari wowe wagabuye, nta kuntu byakunda ukadufasha mu byubahiro byanyu ukarogora? Nzabyigaho kuko mba mbona afite agasuzuguro. So wabikora n'uyu mugore uba umeze utya, uba ushaka kunyubaha ukamenyera uranze ubundi. Abagabo barashaka da. Uriya mugabo we wagushatse we namenya ko wamwirogeye umwana we, mama azaba akinjiye mu rugo. Ubundi se Azabibwirwa n'iki? Ubundi se ke nkubaze. Azabibwirwa n'iki? Nyine reka nkubaze ke, uri kuvuga ngo umugabo wamushatse ngo namenya ko yamurogeye umwana, aho ari hose umwangara afite w'uyu mugore wamwangaje. Urabona uriya afite ubwenge bwo kuzabaza ngo afite n'ubwenge bwo kuzabaza ngo umwana nasize hano bimeze bite? Umugore yararangije ku nakubwiye ngo uyu si umugore. None se Uyu ni umva. Ijini. Nyine nkurabure, wahereza umwana usize se? Warumva bishoboka? Ibyo nakubwiye, ntabwo wahereza umwana usize se. Ntacyo nigoyemo. Nkimara kubona ibintu wankoreye umwana, nkumva ngo na se nawe uhari ngo yangaye, ahubwo wamuhaye urwangaro, uravuga ati: "N'uyu nguyu reka mu." Yes. Umuntu wese umbangamiye ivana mu nzira. Wagira ngo urarema. Ni ugukura mu nzira. Si twebwe ubu ntiwaturangije. Ariko ubwo se nawe nibyo bikuzanye, nibyo mwafatanyije ngo mumamagare? Ntibuhuhaho ubwo ubwo Nyine nibyo mumamagariye. Kabyara we. Nibigendere, nibyo muhamagariye ra. Wese nk'ubu ubu nawe ubihagazeho se? Kandi ni wowe ubivuze. Ahubwo Wowe se ubundi mwambwira iyo yase uzi ikipe yatsinze cyangwa iyatsinzwe kuri kubyivangamo? Turi kumva ibyo uri kuvuga wowe. Kuri kwemera agashya wakoze. None se wowe ikibazo ufitemo ni iki? Kugira ngo ubu twebwe ubu ntiwaduhere. None ari kumufasha, ari kugufasha, mwafatanyije. Mwagambanye. Sha, njyewe ahubwo Mwagambanye, mufite ibintu mwafukanyeho. Ubwawe ndumva bwamfashe nafashe junjamo kuko naguye mu ntuzi, naguye muri koma. Ise se wamuhaye ujya kumutura mu ruzi rwawe? Aha, ubwo mushaka kunenya n'umugabo wanjye nyine. Ushaka kunyara umugabo wanjye. Cyangwa se umva nkubwire. Wamubwira ngo yumve, njye yumvira njyenyine nshaka kumurogora. Komereza aho. Ibyo biti mubyahira hera. Ndabanza ndogoze n'uwo nabyaye. Uvuze ndumva uzavuza abo benshi, n'umugabo azaza uvuze. Reka uwo araza Ariko azagenda ko numva amuvuze. Wowe wabyinjiyemo cyane. Birababaje rero. Ariko ke Ntabwo bishimishije. Ko ibyakuzanye ari amakuru, siyo ushaka. Ntabwo bishimishije. None muri gufatanya, mwabiganiriye? Ntitwaganiriye. None se nimba uzi ko ari mabi, mwabamagariye iki? Kandi muzi ko ndi bubahe amabi. Mubimenye nyine, mubimenye. Ahubwo se hari ikindi mushaka nabyo nyibabwiye? Nazigira. Mbonye nta muhugira. Ntazigira se? Urabona isi isa nk'iyi itagira N'abana umuntu. wabyaye, niba wicara ukaba nabo uzibagirwa ubahereza ugira ngo ni Abana banjye se? Uzabitiranya ugira ngo barasa nabo. Hari igihe uzabukoroga aba aribwo baheraho. Urabizi neza. Nyine hari igihe uzabukoroga Nyine uba uhari. aba aribwo baheraho. Nyine uba uhari. Ya papa. Urabona ndi injiji? Urabona asa nk'injiji? Ni ukuri uri injijuke. Nari ngize ngo Ntubona nawe uba urasa ubwo wabibonye. ngubwo. Ntuba wabibonye Ntabwo se? umuntu uroga uba uri injijuke cyane. Oya, ni impuguke ahubwo. Oya, urajijutse, ntabwo uri injiji. Birakubabaje. Gusa ikindi Oya. kintu nanone. Umva, ahubwo reka nigendere, kanigendere. Ntabwo mbabaye. Icyo washakaga kumenya urakimenya. Urakoze pe. Hari ikindi unyifuzaho? Sha, nta kindi, reka njye Ariko kurwana. reka nkubwiye wa gakecuru. Njye kurwana n'ibyanjye. Cyakoze urakoze, uzi se, urakoze. Uzongera kuza untobanga, uza unyifatisha, niwo uzakurikira. Kandi ndagiye nuko nkuru umwana w'umusinga, ntuzongere kumenyera gakecuru gusa igihe kahambereye. Oya, humura, humura, mugerayo amahoro. Bye, muramuke. Karamukirwaho n'urubura. Mbega umugore ariko ngo bagira bakeya. Umva akaga karagwira. Uriya we nakaje kunjyana. Ndabona uriya atari bunsige. Mbega umugore uvuga aremera, akemera uburozi yabahaye. Narabumuhaye. Umugabo ntuzi icyamujyanye. Umugabo nawe yarahobagiye nk'uko abivuze, numva ataramurindagije se. Akaga karagwira, ntabwo nabona uko nabigenza. Gusa buriya Ahubwo iyo umenya uko watewe, umenya uko wireba. Reka ndebe ukuntu nivuriza umwana. Iyo abihakana ntabwo byari kuba kimwe n'uko abyemeza. Ariko buriya impamvu naguhamagaye ni uko wambarije imbere ye ngo basanze arwaye iki. N'ubundi namujyanye kumuvuza nyine, kumusuzumisha, bambwira ko ari uburozi n'ubundi bamuroze. Nagira ngo mbaze uriya mugore koko, numve ko yabikoze. Iki ni nacyo kintu nashakaga, ariko arabimbwiye. Buriya nubwo nari nihagazeho, yabimbwiye mbura aho ndigitira. Urumva umusatsi unyorosokaho, mpita nshesha urumeze umubiri wose, murebye nkazanyarwa ikintu nicaranye nacyo icyo ari cyo. Cyakoze wa mwana we, naragenze ndabona. Abagabo barashaka, ariko abagabo bajya mu mana yanjye. Umugabo ngo yarohoshye, ngo yaramwangaje. Ariko uriya mugabo ubundi Yanamwangaje mbere cya gihe aza yububa. Ubundi iyo atabona umugore nk'uriya, Niko yangaye bwa cya gihe amwiruka. iyo atabona umugore nk'uriya, ntacyo yari kuba yabonye. Barashyizemo n'ibindi rero, ubu nta n'ubwo. Ubundi baravuga ngo wirukana uw'ikigufwa ukazana urimira bunguri. Hariya rero ni ahame nawe abona. Ikimbabaza ahubwo ni uko yamuteje kwangara. Ndagira ahubwo mama uwo rero njye twagira ngo tumenye ibyo ari byo. Urabibonye, urabimenye, ahubwo ni ugushaka ukuntu umuntu avuza uriya mwana. Yakumubuza byo ni ngombwa, kandi wamusuzumye n'ubundi hari ibyo ari gukora. Yakubwiye ko yamuvura se?